Zose senzera zituma nasinzira, ndi hagati y'inzira, byinshi nshaka guhindura. Promise y'umahudu, nagusezeranije kuzagusiga heza harutaho nagusanze. Kwisanga si ugusa nzi ibyo usanze. I know I love you more, emas. Hari benshi bumva kuri fame naratinze, sinabarenganya. Ishyamba riri muri industry murayo manywa nijoro hinakugoheka, ariko feedback ikazari nkeya. Am King V, jisho ry'ubushishozi, style ryakumodeneriza uturingushyo nkagutaramira ukanyurwa. Iteka njye mbabera mushya, home of ganga uzahora nishya. Yeah, home of ganga uzahora nishya. Icyo musore? Ah, ni sawa, ni sawa. Amahoro, agira amahoro. Eh, natwe nawe. Imyaka myinshi. Imyaka myinshi cyane. Twari tumaze igihe kinini tugushaka. Kinini cyane. Twebwe se uratuzi? Ndumva mbazi. Twebwe turi Umurunga Family. Eh, Umurunga Family. Amakuru se y'Umurunga Family? Ku Murunga twarakubuze nyine, ariko Imana ishimwe ubwo tukubonye nyine. Mbazi. Umeze ute se? Meze neza cyane. Ariko ndabona uri mu kazi. Eh, ndi mu kazi cyane. Ubu ngubu nari ngacitseho gakenya, ariko urebye ntabwo ari cyane, kuko ntabwo baba bari bwacane itara ngo amafaranga ashiremo se. Amafaranga ashyiramo ariko itara ryatse. Buriya iyo itara ryatse bakaricana, ubwo gahunda iba ikurikiyeho njye mba numva ari ukujya mu rugo. Ukajya kurya, ni ufite umuryango? Mfite umuryango. Ukajya kureba umuryango. Nkajya kureba umuryango. Ese waduha akanya se tukaganiraho gatoya? Akanya nakabaha, n'ubundi ubu nakabahaye. Akanya urakoze kukaduha. Noneho reka twiyicarire hano aho umwami yabugurizaga. Niho natwe tuba twatembereye. Twicare aho umwami yabugurizaga, tugire ibyo tuganiraho. Ni amahoro, ni amahoro. Mwanegeye ahantu mu kayira. Ariko utaguteze ntiyakubona wowe, kukubona biba bigoye. Ahantu urabona ko ari heza. Ahantu ni heza cyane. Umurunga Family isano ubundi mwari musanzwe muhazira? Umurunga Family rero, ntabwo tuba dukora ku bintu by'umuco. Ahantu nk'aha ni ngombwa kuhagenda, ni ngombwa kuhagenda tujya tureba nk'ibi by'amateka biba biri aha ngaha. Urabona abantu bazi hano ni bakeya. Abantu bazi hano ni bakeya, ariko ngenda hazi. Oya, natwe niyo mpamvu tuhagusanze, nuko twari tuzi ko nawe ukunda kujya uhakata. Wenda amateka yo si menshi cyane. Amateka yo ntabwo ari menshi cyane. Wa mugani wo wa muhanzi atinya muza vuba yamenye amatongo y'abantu bagiye bacaho cyangwa bitabye Imana. Uri umusizi. Ndi umusizi usigasiganuza. Urumva rero nayo mba nyaziho gakenya. Oya, ni ngombwa. Ubu rero twaganiraho gatoya. Twakwibwiye ko turi Umurunga Family, nawe wakubwira abadukurikiye muri aka kanya. Ya, nanjye amazina y'ababyeyi ni Barawigirira. Amazina y'ubuhanzi yo ni Rasivi aka The Power Boy, ijisho ry'ubushobozi, ikiganza gikikiye rap kirashinya mu kanwa, umuhanga mu b'imbere, nyagutatira kuronka nyirinjyana HG Legendary we Chikozi One. Yampaye amazina ko numva yahwanyije n'iminsi. Amazina ye nyahwanyije n'iminsi, ahubwo ndenda kuyarusha bikaba nk'icyumweru. Uvuze ko numva imirongo uyigendana no mu mazina shahu. Ubu ntabwo watubwiraho gatoya ukaduha ku masirenge yawe? Amazina ndayagendana menshi cyane, angana n'indyankwi. Bafite amazina menshi, bafite amazina angana n'abakinnyi ndetse n'abasimbura n'abasimbura Bo mu bayo. ikipe y'igihugu. Bo mu ikipe y'igihugu. Noneho rero twagira tuganire ku buzima busanzwe bwa hano hanze nk'abahanzi muri rusange. Uri umuhanzi duhuje. Ubu iyo ubonye ubuzima bw'ubu muri iyi minsi bimeze bite? Ubona ari iki kibura? Ubona ari iki kigezweho? Mbese nkawe nk'umuhanzi ubona bimeze gute? Kigezweho se? Ibigezweho ni byinshi, ibigezweho ni byinshi, ahubwo byaterwa n'ibigezweho ibyo ari byo. Nyine wenda nkatwe nakubwiye ko. Dukora ku bintu by'umuco. Umuco. Nk'ikintu ubona, wenda tuvuge urugero nko mu mibereho y'abantu bo muri iyi minsi, ibijyanye n'ubuzima mbese bw'iki gihe. Ubuzima bwo muri iyi minsi bwo, urebye kubera korona iri gushegesha abantu ku isi hose, cyane nko mu Rwanda umuntu aba ari, ubuzima bwo wenda urebye ntago burakakaye, ariko nk'Abanyarwanda ntago bukakaye cyane ku buryo twavuga ngo bugiye gukanga Abanyarwanda cyane. Ubuzima bwo urebye ni ugukora. Ni ugukora. Kandi byose urabizi ko biva mu gukora. Imirimo se iracyaboneka? Imirimo yo urebye ku bayifite barayifite cyane. Mvuze ngo imirimo iraboneka naba nirengagije ko wenda hari n'abashomeri, ariko cyane urebye imirimo iraboneka iyo uri Umunyarwanda umeze neza, nta kibazo, utarwaye, ndumva watekereza umurimo ukawubona. Nk'urubyiruko se ruba rudashaka gukora, warugira iyihe nama? Urubyiruko ruba rudashaka gukora, inama narugira nuko niba rudashaka gukora, urumva narwo ruzasaza rutarakoze. Urumva rero kugira ngo rusaze neza rugomba gukora mu gihe rugifite imbaraga. Icyo bavuga nabwira ko akazi kabuze. Akazi ntabwo kabuze, bihangira imirimo. Wumva ko abantu barimo barabihangira imirimo. Imirimo ni myinshi, hari ubuhinzi hafi aha nibwo ndi kubasha kubona. Ubuhanzi bwo wenda busaba impano kandi bugasaba n'amafaranga. Ariko iyo urebye ubuhinzi bwo habamo n'ibiraka, bagatanga ibiraka. Akazi biterwa n'ako ari ko. Iyo uvuze ngo urubyiruko, hari igihe urubyiruko usanga umuntu niba ari urubyiruko ngo ngiye ngo sinzadoda inkweto cyane, njya nababona ngo ugiye ngo ntabwo ngo nshobora ngo kwisiga girisi, ngo se ngo nka rasive, ngo buriya ngo rasive nk'uku nguku nsa iyo ntambutse. Natwe tugutunguye uvuye mu kazi ukiri mu Iyo ntambutse rero usanga abantu benshi tugewe ati iyo nza kuba umuhanzi nka rasive, ati njye ntabwo nakisiga girisi. Ariko gusa kuba umuhanzi, kugira ngo mbe nakitwa umuhanzi, ni nambuka ubone ko ndi umuhanzi, biba byaravuye mu gukora bindi biri ku ruhande. Byumvikane ko akazi ukora ariko kagufasha mu buhanzi bwawe. Akazi nkora niko kamfasha mu buhanzi bwanjye. Urubyiruko ruzaze guhanga, niho hari amafaranga. Ndabyumva, ariko hari icyo bisaba. Ni ukuvuga ngo iyo mvuze ngo ngiye kujya mu muziki nkwicaremo nkwimariyemo, n'ubundi wenda nawimariyemo ariko bidafite ubushobozi, kuko ndawukunda, nawo ubwawe rega urankunda. N'umuziki urankunda. Niba ntabwo wakora ikintu udakunda. Ni ukuvuga ngo mu kuwimariramo hari icyo byasaba kugira ngo mba mfite ya kofi mu gihe ndi muri wa muziki, bashe kuba nayikoraho. Ariko mu gihe ndi muri wa muziki, urumva ikofi ni akazi. Ikofi ni akazi. Ni akazi. Ariko nanone akazi ni ikofi. Akazi nanone ni ikofi. Kuko iyo uri gukora akazi uba uri gukora ikofi. N'iyo ufite ikofi uba ufite Uba akazi. ufite akazi. Cyane. Urakoze rero kuduha umwanya tukaganira, ariko ntitukagushake ngo tukubure. Nose mujya mushaka mukamba? Aha numvise muri iyi minsi ngo ufite ni gahunda yo gushyira hanze amafilime, byaba ari byo? Gahunda yo gushyira hanze amafilime irahari. Amafilime gahunda yo irahari, usibye ko ubu ngubu nabasha kujya kubyiga. Aribwo bya bindi nabwiraga urubyiruko, kubanza gutekereza ukamenya ngo se muri uru Rwanda niba nta mwuga mfite cyangwa se nta kintu mfite cyo gukora, ese icyo kintu cyo kwiga cyo nzajya kukigira hehe? Ibyo ugahaguruka. Ugashakisha. Ugahaguruka ugashakisha, ko ibintu byose ni ugushakisha, ni ugushakisha. No, buri Ukuvuga ugiye ngo gushyira muri hanze filime ibyo kwiga. Kwiga ibijyanye na za filime. Urana music nayijemo mfite impano ndi umwana ya music, ndayikora kugeza igihe naje gusanga hari ukuntu burya uza muri cyane abantu batize muzika, iyo uje muri muzika, igikorwa cya mbere hari igihe kiba ari ukwiga muzika, uzi ngo uri gukora umuziki. Ukaza niba Wongeye mu ishuri rya Niba njye ndi kwandika indirimbo, ntabwo nabyize, ariko nanditse indirimbo mfite n'impano, ariko ninjya muri studio, hari iyo ugeze muri studio, wenda kubera ngeze muri studio inshuro nyinshi hari ibyo mbona, kugera muri studio ugasanga wari uzi ngo uri umuhanzi uretse ibikoresho wanyaguze, ugasanga urasanga hari amanota ntuzi kuyagenderamo, hari ngo beat ntuzi kuyigwamo. Ibyo bintu rero bisaba kuba ki warabyize. Utabyize mu ishuri rero, hari igihe uba ufite notion y'uko umaze igihe ubikora. Noneho se musore mutoya rero, ubu imishinga yawe ndumva ari Ni umugabo miremire. mukuru, ni umugabo mukuru, nyamuneka. Erega mba mbona ukiri umusore. Imishinga yawe ndumva irambuye rero, ni miremire. Imishinga irarambuye. Gukina filime byo ni ibintu ushaka kujya kwiga. Ni ibintu ushaka kujya kwiga. Ubwo rero amahirwe tukwifuriza ni ukubimenya, ahubwo tukazahura ubutaha. Noneho niba uzakina urwana, niba uzakina, tukabona ibikorwa byawe ku Murunga Family, tukabitunga, tukabyereka Abanyarwanda. Ntabwo navuga wenda ngo nzakina iki ngiki. Nshobora no gukina ndwana wenda bitewe n'uko na message ngiye gutanga. Ariko mu buzima busanzwe njye ntabwo ndindwanye, ntabwo nkunda kurwana. Nabyo uzabyiga neza. Okay, noneho reka tukure ko ugende. Dore hano ni ku mateka natwe tuba twibereye. Ujye ubwira n'abandi baza badusure. Ku mateka ho byaba byiza baje kujya baza Ku mateka kuhasura cyane. ku Gisoro, bakareba ku Gisoro cy'umwami. Bajye baza biga no kubuguza. Ku Gisoro cy'umwami, ariko uko amateka agenda ashira habaho ikintu kivaho. Oya, Ubundi hano ku tuzabibungabunga. Gisoro cy'umwami habaga ikindi gisoro gitoya cyabaga hafi mo hano. Oya, ngiki hano, ngiki. Gitoya. Ntabwo kiri kure, ngiki. Hari ikindi, hari icyo uri kubona kino, hari icyo uri kubona kino, hari ikindi gisoro cyabaga ari gitoya hano. Hano hari igisoro gito gishobora kuba kitagera ku buryo mwicaraga mugakina namwe, ko wenda ngo sinzi, wenda abami basanga bari bafite amaboko maremare. Harya twaba dushatse gutuka umwami ra? Ndumva uhazi cyane. Uzajya ubwira na bagenzi bawe baze hano ku mateka. Ngaho rero reka tukurekure ugende. Murakoze cyane. Sawa sawa. Nishimiye kuzongera guhura namwe. Yego, natwe turahari. Akaboko.